Torero ry'Imana turabararika guterana ishaka ku murimo w'Imana tuzirikana nitwe gucugura gukora imirimo myiza Torero ry'Imana Torero ry'Imana turabararika guterana ishaka ku murimo w'Imana tuzirikana nitwe gucugura gukora imirimo Diocese ya Byumba iyo zatutabaye muri za twahuye nabyo by'imvura yabaye nyinshi urusengero mureba rugashaka gusenyuka ariko impuguke za Diocese Imana yazikoresheje maze kubona imifuka 28 ya sima na ferabeto zigera muri 5 nubwo tugikeneye izindi kuko twari twategereje Yemwe mwe bakozi mwebwe musigaye muhaguruke turwanye satani.